Yes, bakunzi bacu bakunzi ba Himbura TV, reka twongere tubasuhuze. Ngiye basuhuza Nigeria bihaguma kubaho nk'ibisanzwe. Reka tubashimire ko mwahisemo gukurikira Himbura TV aho muherereye mu mpande zitandukanye z'igihugu cyacu. Ndese mushobora muri kuba no mu bihugu duturanye, Uganda, Tanzania, Burundi cyangwa se Burayi, muri Amerika, muri Australia, mwese tubahaye ikaze. Uyu mwanya rero tugiye mu kiganiro baza muganga. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku ndwara, zo mu mutwe, mental health. Niyo mpamvu nitabaje umuganga kugira ngo aze kudufasha aratubwira indwara zo mu mutwe se zibaho ubundi. Ese tujya tubona abasazi biriya bisazi ibyo twabyita iki? Reka turaje mu kanya turamuha umwanya hanyuma atangire atwibwire bakunzi bacu ba Himbura TV. Muganga muraho. Muraho neza. Tubahaye ikaze mu kiganiro baza muganga hano kuri Himbura TV. Murakoze cyane. Ese mwatwemerera mu katwibwira muri bande? Murakoze Germain kumpa uyu mwanya kubanza kubibwira. Amazina yanjye nitwa Ibrahim Habanabakize. Ndi umuforomo w'umwuga. Nize icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Of course nize icya mbere ngeza n'icya kabiri. Aho mu cya mbere nize ubuvuzi bwo mu mutwe, giforomo kibanda ku buvuzi bwo mu mutwe. Mu cyiciro cya kabiri nkaza kwigamo igiforomo rusange. Kugeza ubu rero nkora igiforomo aho mvura ibijyanye n'uburwayi bwo mu mutwe. Ngire ngo ndi umugabo ndubatse, umugore umwe n'umwana umwe. Twishimiye kukwakira hano Ibrahim. Murakoze cyane. Imana iguhe umugisha kuba wemeye kwitanga kugira ngo usobanurire Abanyarwanda ndetse n'abakunzi cyane by'umwihariko usobanurire abakunzi ba Himbura TV ku bijyanye n'indwara zo mu mutwe. Reka dutangire murakoze kutwibwira ubundi indwara zo mu mutwe ni iki? Ubuzima bwo mu mutwe umuntu aba muzima ari uko nyine abasha kumenya ubushobozi yifitemo bwo kuba yakora ikintu cyangwa se kumenya self ability. Kumenya abilite zo kuba wakora ikintu, kuba ubasha gukora mu buryo buri productive and fruitful, uburyo bubyara inyungu kandi bukagera ku musaruro, ndetse no kuba wabasha gukontribua kuri sosiyete, kuba hari icyo umariye sosiyete mu buryo bwa buri munsi. Iyo rero umuntu abasha icyo kandi ibitekerezo bye bikaba ari bizima, ntabwo wabasha gukora ikintu kiri productive udafite ibitekerezo bizima. So kugira ibitekerezo bizima bijyanye n'amarangamutima mazima ndetse n'imyitwarire, ibyo nibyo bidefinisa umuntu ufite ubuzima muzima mu mutwe. Ni ukuvuga utabifite rero iyo habayeho rero ikibazo cyo guhungabana kw'ibyo bintu cyangwa se ntibikore neza, twuma ibitekerezo nimba atari bizima, nimba amarangamutima atajyanye n'ibitekerezo bye cyangwa se akaba atabasha gukontribua kuri sosiyete ndetse atanabasha kwiyadabuta kuri nomo stressors. Ubuzima bubamo stressors nyinshi cyane. Icyo gihe rero iyo umuntu abasha gukopinga nazo aba afite ubuzima. Iyo rero atabasha gukopinga nazo hamwe n'ibyo bindi byose twavuze mu mutwe biba byanze. Icyo gihe bashobora kuvuga ko yarwaye mu mutwe. None muganga, izo ndwara ziterwa n'iki muri rusange? Nk'ibintu bike wenda bishobora kuba ari byinshi bike mu byatera indwara zo mu mutwe. Urumva izo ndwara zo mu mutwe ziratandukanye. Yego. Niburi akenshi nko mu kazi mukora ibikunze gutera izo ndwara ni ibihe? Murakoze cyane. Cyangwa indwara muhura nazo ni izihe zo mu mutwe? Harimo ibibazo bibiri aho muvuga muti ibintu bikunze gutera uburwayi bwo mu mutwe. Mu by'ukuri impamvu nyamukuru itera uburwayi bwo mu mutwe ntabwo izwi. Hahandi uvuga ngo mpuye n'ikintu runaka exact nahita ndwara mu mutwe, iyo ntabwo izwi. Gusa ubushakashatsi bugenda bugaragaza ko uruhurirane rw'ibibazo bitandukanye bigenda bikontribua ku burwayi bwo mu mutwe. Babigrupa mu byiciro bitatu aho bavuga ibibazo biri biologic cyangwa se biological factors,
bakavuga ibibazo biri psychological factors ibijyanye na n'imikorere y'ubwonko ndetse na n'ibibazo biri social cultural environment factors aho rero mu bijyanye n'ibiri biologique hakunze kuvugwamo nk'uruhererekane kuva ku mubyeyi ku mwana donc uruhererekane ugenda mu isano ya maraso ibyo bakunze kwita hereditary umuntu kuba yavuka ku babyeyi barwaye mu mutwe hari bigira uruhare runini mu kuba ashobora kuzarwara mu mutwe hari pourcentage bitanga byumvikane neza ntabwo umuntu wese uvutse ku murwayi wo mu mutwe ariko ahita arwara mu mutwe ibyo ni bisa nuko imodoka ishobora gukora impanuka irimo abantu benshi abo bantu bose bari kuri risk yo kuba bapfa ariko at any time ukabona hapfuye babiri hapfuye umwe batatu sabandi bakarokoka nuvuga bari bahuje risk ariko bose ntabwo icyo kintu cyababayeho no mu bijyanye n'uburwayi bwo mu mutwe rero umuntu uvuka ku mubyeyi urwaye mu mutwe abafite ibyo byago ariko sihame ko arwara iyo arwaye mu mutwe usanga nyine iyo heredite yabigize mu ruhare si ibyo biri biological gusa kuko usanga abantu babana n'uburwayi buri chronic urwayi budakira mukunze kumva ama diabete mukunze kumva ubwandu bwa virus itera sida ama kanseri n'izindi ndwara nyinshi zidakira abantu bafite buriya burwayi nabo baba bari kuri hot risk baba bafite ibyago byinshi byo kuba barwara mu mutwe kuko usanga kubana n'ikintu uzi neza ko finalite yacyo ari uko kwica kubyakira biba bigoranye hari igihe rero ibyo nabyo bigenda bibongerera ibyago byo kuba barwara mu mutwe hari no kuba umuntu yagira cyo bita brain defect kuba ubwonko bwagira ikibazo bishobora kuba mbere cyangwa nyuma yo kuvuka kuba bwakomereka n'ibindi n'ibindi ibyo ni biri biological hanyuma iyo ugiye muri psychological factors urebamo ibijyanye n'ibintu bihungabanya imikorere y'ubwonko ahanini hakunze kuvugwa ihungabana rishobora ihohoterwa rishobora gukorerwa umwana ku myaka mito atari iwabo mu rugo ashobora guhohoterwa mu buryo bw'amarangamutima ashobora guhohoterwa mu buryo buri physique kumwe umwana ashobora kuba yakubitwa abana ntabwo wabiteze kukubitwa niwitegereza imikorere n'imikurire y'abantu uzasanga n'abatagatifu mu gukura kwe ahora bafite curiosity bayifuza kumenya kanaka hari igihe usanga umwana iyo myitwarire ababyeyi bayimuhora cyangwa kumwe abarezwe n'umukozi ugasanga umukozi ayimuhora mu by'ukuri iyo no mu stage yiwe ariko wowe mukuri ushaka ko abaho nk'uko ubayeho ari strict cyangwa se ajyanye n'uko byumva we biramu fristira bibangamira ya mikurire ye hari igihe agira hagakura nyine atazi uko yakwitwara kandi icyo yarenze mu gihe cyacyo atenite mu gishobora kuzagaruka iyo kigarutse yakuze utangira kubona nk'aho hari ibintu biri abunomo kandi ku ruhande rumwe ari we wabimuteye iryo hohoterwa rero rikorewe abana bishobora kuzabatera uburwayi bwo mu mutwe si kubana gusa umuntu mukuru nawe yahohotewe abashobora kurwara mu mutwe mujya mwumva ihohoterwa rishingiye ku gitsina ihohoterwa rishingiye ku riri fizikare gukubitwa mujya mwumva kuba wabona ikintu kiteye ubwoba ubwonko bwawe ntibubashe kucyakira mubona abantu benshi bahungabana iyo bibutse ibijyanye n'amateka twihariye twe nk'abanyarwanda yabaye mu gihugu cyacu aho usanga kubyibuka ubwabyo bihita bimukura muri reality yararimo agasa n'uwongera kuviva icyo gihe so izo factors zo zigenda zihungabanya iyo mikorere y'ubwonko zitera uburwayi bwo mu mutwe twavuze no kuri ku mpamvu zigenda ziho mu buzima bwa buri munsi mukunze kumva ama divorce ali imprevu cyangwa se atateguwe mukunze kumva impfu burya ntabwo ari ibintu biri preferred ntabwo umuntu ashobora guhitamo ego ntabwo ari ibintu umuntu ahitamo
samahitamo y'umuntu icyo kintu kikugira hutagihisemo utanagishakaga kigusigira ibikomere uko kugusigira ibikomere rero hari igihe wiyo kipa kuri ibyo bikomere ugatinda ubitekerezaho gasanga bigeze ubwo bihungabanya imikorere y'ubwonko bwawe habaho ni koreshwa ry'ibiyobyabwenge ibyo murabizi ibiyobyabwenge ni kimwe mu bintu bitera uburwayi bwo mu mutwe ndetse ku gipimo kitari gito ibintu bijyanye n'ibiza imyuzure inkongi z'umuriro intambara ibintu nk'ibyo byose bihungabanya stabilité y'umuntu yari afite bikagira impact kuri role yari asanzwe juwa muri societe byose biraza bikaba byazivanga bigatuma umuntu arwara mu mutwe hari n'ibintu byoroshye umuntu ashobora kumva nk'akantu koroshye ariko mu by'ukuri muri rusange bigira ingaruka ku mikorere y'ubwonko bw'umuntu muri iki gihe usanga abantu benshi dukunda kwimuka uko twiboneye ugasanga ufite umwana yize primaire wimutse inshuro esheshatu primaire ugasanga yize nko mu bigo by'amashuri bitandatu mu by'ukuri ntabwo uriya mwana azabasha gutegura ikintu cy'igihe kinini ajya gukereya ubucuti n'abo bigana ukabura muhinduye umujyanya ahandi agatangira cya gihe cyo gutinya kuko ahuye n'abantu bashyashya bamiriye nshyashya kwiyadabuta abarimu bashyashya ugasanga igihe atangiye kubamenyera urungi umujyanya ahandi iyo instabilite nayo igeraho igatuma umwana ubwonko bwe budakura neza bityo rero akaba yazagira uburwayi bwo mu mutwe aralonge hari byinshi rero hari byinshi ndumva ari impamvu nyinshi zishobora gutera uburwayi bwo mu mutwe hanyuma habamwe ibyiciro muri ubwo burwayi bwo mu mutwe ni izihe ndwara wenda zikunze kugaragara cyane ukuze guhura nazo mu kazi ego uburwayi bwo mu mutwe kimwe n'izindi ndwara zose habamo indwara nyinshi zitandukanye iyo havuzwe ijambo uburwayi bwo mu mutwe ni groupe y'indwara yego birumvikana ni groupe y'indwara so mu zikunze kugaragara cyane rero usanga mu Rwanda hakunze kugaragara indwara nka schizophrenie ni hahandi nagiye mvuga ngo ni terime z'amahanga nizituganza murabyihanganira ariko tugerageze tusobanure hakunze kugaragara indwara ya schizophrenie iboneka muri groupe ya psychotic disorder iyo groupe rero ni indwara usanga zijya zibasira imikorere y'ubwonko aho umuntu uzirwaye aba asa n'uwatandukanye na reality zitwa maladie de dissociation aho umuntu ushobora kumureba physically arahari ariko mu by'ukuri ntabwo ari aho muri iyo situation ihari ni hahandi umuntu ashobora kuba yicaye mu ishuri nevano cyangwa yicaye mu nama ariko at any time mu bwonko bwe bukamwereka ko aho hantu ari mu ntambara icyo kintu rero kiba kigaragaza yuko aho ari fizikoma ntabwo ari hari mentale cyangwa se akaba yatangira kubona ibintu bidahari cyangwa kumva amajwi nyamara mu by'ukuri ayo majwi adahari hari tujya twumva ngo ni ibisazi benshi babyita ibisazi ariko mu by'ukuri hamwe na n'ubukangurambaga bugenda bugaragaza uburwayi bwo mu mutwe icyo ari cyo iyo terime y'ibisazi ntabwo ikiriho ntabwo igikoreshwa ntabwo ikoreshwa ku burwayi bwo mu mutwe wenda hari turaza kuyibonera umwanya ariko ugereranyije n'ibyo abantu bitaga ibisazi usanga ari cyo usanga umuntu yaratakaje ububasha bwo kwiyitaho yatakaje ububasha bwo kwitekerezaho nk'umuntu ugasanga nta gasuku nta kurya nta kuryama imwe n'imvugo ye ikaba idahuye na situation ihari rimwe na rimwe ukaba wanamubona yivugisha cyangwa se ukabona amarangamutima afite ntajyanye na situation ihari ibyo rero ni bikunze kugaragara kuri iyo ndwara ya schizophrenie n'izindi ziri muri groupe ya psychotic disorder hakunze kugaragara n'indwara ya izwi ku mazina ya bipolar disorder ikaba ari indwara yibasira amarangamutima aho ushobora gusanga umuntu muri yandi tuba twumva ngo yarwaye depression
Depression ibindi depression ni if is a party ya bipolar disorder kubumva icyongereza ugenekereje kumva iyo teri mu bwayo iriya B itangira ivuga kabiri polar umuntu yakumva nyine extremity ne extremity ebyiri yego I extremity rero imwe ibari depression indi ikaba iyo bita mania cyangwa maniac izo rero iyo zihuye nizo zikora icyitwa bipolar disorder muri yari muri episode ya maniac usanga afite dominance y'ibyishimo byinshi dafite intego haraho twigeze dusobanura ko umuntu agomba kuba akora mu buryo buri productive and fruitful ushaka gusanga umuntu uri muri iyo mani akora cyane ariko mu byukuri ibyo akora bitari kubasha gutanga umusaruro atangira kimwe akakiva hatakirangije akajya ku kindi nomare icyo kintu yatangiye uramutse ugihaye umurongo ukagikora kikarangira cyatanga umusaruro ariko kubera ka shifting ku kindi agashiftinga ku kindi ntagira icyo arangiza ugasanga umusaruro ntawo ariko ndagira ngo tubwire ubundi indwara zo mu mutwe ziravurwa zigakira ni ikibazo cyiza abantu benshi bakunze kwibaza ndetse bamwe bafiteho n'imyumvire itandukanye aho usanga bazi ko indwara zo mu mutwe mu by'ukuri zidakira ariko muri ziriya ndwara nyinshi tutabashije kurondora zimwe zirakira izindi ntizikira nk'uko nabivuzeho kuri factors zitera uburwayi hari factors zishobora gukurwaho hari n'izidashobora gukurwaho iyo rero iteka iyo wamenye impamvu y'ikintu wamenye igitera ikintu biba bishoboka ko icyo kintu wakivura iyo ari ikintu gishobora gukurwaho iyo mpamvu gitera yabasha gukurwaho ushobora kuyikuraho cya kintu yateraga kigakira so zimwe rero zirakira izindi ntizikire ubwo izidakira nyine bisaba ko umuntu avurwa ubuzima bwe bwose agasa n'uba ku miti muzi indwara nyinshi ziri kronike zidakira kandi umuntu aba ku miti akabaho neza so nazo rero ziba ziri muri icyo cyiciro yego yamutubwire iyo murebye izo ndwara nko muri ibyo byiciro biri mwatubwiye ubona zikunze kugaragara mu bantu bari nko mu myaka ingahe ikigero cy'imyaka ibijyanye n'icyiciro rero cy'imyaka uburwayi bwo mu mutwe bugaragaramo umuntu ku kigero ariho cyose yarwara yaba umwana yaba mu rubyiruko yaba umuntu mukuru yaba umusaza cyangwa umukecuru ku kigero cyose yarwara ubwonko bwe bupfa kuba bwageze ku kigero butabasha kwakimira cyangwa butabasha kumanipira bya bibazo iyo atagifite capacity yo gukopinga na za normal stressors nk'uko twabivuze umuntu abashobora kurwara gusa kuri ubu bushakashatsi bugaragaza ko urubyiruko ari rwo rwibasiwe cyane izo ndwara mwatubwiye urumva ziratandukanye ariko se muri rusange zirindwa gute wenda nubwo ari nyinshi wenda nka muri biriya byiciro biri mwatubwiye ego turareba uburyo bwo kwirinda indwara zo mu mutwe muri rusange nk'uko ushobora gusanga njyewe nawe dushobora guhura n'ikibazo kimwe ariko ugasanga njyewe byangizeho ikibazo we ntugize ikibazo yego kandi twari turi kumwe nibyo uburyo bwo kwirinda uburwayi bwo mu mutwe buratandukanye ariko still buzanamo uruhare rw'umuntu ku giti cye uruhare rwa famiye ababyeyi kuba barinda abana ndetse n'uruhare rwa sosiyete muri rusange byumvikane neza muri ziriya fagiteri hari bimwe umuntu ashobora kuba we bwite yakwishoramo dufashe nk'urugero nk'umuntu urwaye mu mutwe kubera kunywa ibiyobyabwenge icyo ni ikintu ashobora kureka bigakunda kandi akaba yirinze uburwayi bwo mu mutwe ariko muri rusange duhereye ku bana abana bashobora kurindwa n'ababyeyi babo byumvikane neza kubaye wararwaye mu mutwe utamurinda iyo porusantaje agukomoraho ariko bya bibazo byaterwa n'imikurire kondisiyo yakuriyemo wowe wabimurinda kumuba hafi ukamenya domande cyangwa icyo akeneye ukagerageza no kukirepondaho ushobora kukirepondaho mu buryo bwo kukimuha kuko agikeneye cyangwa se mu buryo bwo kumwereka icyiza kikiruta akaba yahindura domande abana ni byiza ko barya neza ubwonko bwabo bugakura neza
iteka iyo umuntu apfiriye mu mikurire byanga bino guburwayi bwishi bushobora kubasha kumugeraho. Ni byiza ko abantu bakora imyitozo ngororamubiri. Ushobora kwibaza ngo bihurira he n'uburwayi bwo mu mutwe ko iyo nirukanse imisikire zirakora amagufwa agakora ariko se bihuraye no mu mutwe. Mu by'ukuri imyitozo ngororamubiri ni kimwe mu bintu bizamura amarangamutima. Kandi nk'uko twagiye tubikomozaho uburwayi bwo mu mutwe bw'impurikamo cyangwa se bukora ku marangamutima ndetse n'ibijyanye na n'iminyakura, aho iyo siporo iyo myitozo ngororamubiri igenda isa n'ishyira ku murongo iregulariza imyakura yo mu mubiri, bityo nabyo bikaba byarinda umuntu kurwara mu mutwe. Hari ukuba wakora ikintu ukunze. Iteka abantu benshi bashobora kurwara mu mutwe kubera frustration, kubera ko ibyo bakora swati ntibabikunze, barabikora basa n'abahanganye n'ababibakoresha. Ariko kuba wakora ikintu uhisemo ukagikora ugikunze, ugikora neza ndetse ukakibonamo ibyishimo, icyo gihe bishobora kukurinda kurwara mu mutwe. Hari kuba wakuraho impamvu zose zistresa cyangwa se kuba wabasha guhangana n'izo mpamvu zigustresa. Ibyo nabyo bifasha umuntu kwirinda. Hanyuma kuba wakora ikintu kandi gifite inyungu rusange. Iteka usanga umuntu ashobora kwihugiraho akirengagiza ko hari uruhare sosiyete mufiteho ndetse nawe ayifiteho. Iteka iyo umuntu akora ikintu gifite inyungu rusange abasa naho ari kwiyubakira protection, aho sosiyete yakungukiyeho idashobora kuza ngo ikwajiseho mu buryo bubangamye. Nimba nzi neza ko hari icyo nagukoreye kikagushimisha, nge nditega yuko ikikuvaho ari ukunshimira. Niko bimeze. Of course. Ibyo rero bituma njyewe numva ndi safe, kandi nimba ndi safe, nimba ndi protege, ntabwo nzahangayikishwa n'ikibi cyaguturukaho. Voilà. Niko bimeze rwose. Hanyuma muganga, ni izihe nama mwagira abantu muri rusange ku bigendanye n'indwara zo mu mutwe? Inama zo ni nyinshi. Inama twagira abantu muri rusange bafite imyumvire itandukanye ku burwayi bwo mu mutwe zirahari ni nyinshi, ariko icya mbere ni uko abantu bakwiye kumenya ko uburwayi bwo mu mutwe ari ikibazo gihangayikishije isi, gihangayikishije sosiyete y'abantu muri rusange. Bityo uwo kitarageraho nawe, uwo kitarageraho uyu munsi ejo cyamugeraho. Bisabwa iki rero? Abanyarwanda bajyaga bavuga ngo iyo umuturanyi arwaje ibinyoro ugura ikirago. Nimba tubona benshi barwara mu mutwe bakagenda ku mavuriro vura mu mutwe, bamwe bagakira abandi ntibakire, tugomba kwitega ko natwe ejo byatugeraho, bityo tugafata iya mbere mu kwirinda ndetse no kurinda abandi, kurinda sosiyete muri rusange, tukirinda guha akato ba bandi bagaragaweho n'uburwayi, tukirinda kumva yuko ari abantu badafite icyo bakimaze muri sosiyete. Na cyane ko nk'uko twabibonye umuntu ashobora kuvurwa, hari abashobora kuvurwa bagakira, hari n'ushobora kuvurwa agakomeza ku miti ariko akabasha kubaho muri sosiyete. Bityo rero abantu bakwiye gufata ya mbere mu kwirinda. Kwirinda biruta kwivuza. Yego. Ni ibintu byumvikana cyane. Tugana ku musozo, muganga Ibrahimo, nagira ngo tubwire, hari ikindi kintu umva kiri ku mutima wawe wifuza gusangiza abantu badukurikiye? Nyuma yo kwirinda kandi aho ikibazo kigaragaye, ubu kigaragayeho ntibahite bamujugunya, ahubwo bakamwihutisha kugeraho yabona serivisi zamufasha. Icyo rero abantu babashije kugikora babasha gutabara sosiyete. Kwirinda no kubona ikibazo ku gihe kandi bakagikoraho ibyo bakwiye gukora ku mwanya wabo. Icyo nabwira abantu, tuzirikane ko ubuzima bugirwa n'abantu, ari nabo babuha agaciro ndetse ari nabo batuma sosiyete imera neza. Nicyo nabwira rero nonaha abantu bakurikiye Embora TV, kandi mbasezeranya ko
n'ikindi gihe twakenerwa kugira ngo dutange umusanzu wacu tukaba turi tayari murakoze cyane turabashimiye kandi mwakoze ku gihe mwaduhaye.